Waramutse neza mwene data, Imana ishimwe igitondo nk'iki ngiki duhaye kugira ngo dusangire twumve icyo Imana itubwira, ijambo Imana itubwiye uyu munsi. Rero reka mbere yaho gato tubanze dusenge, hanyuma tuze twumve icyo Imana itubwiye muri iri jambo mu gihe gitoya. Imana urera, urakwiriye kubahwa, ijambo ryawe ntabwo rijya risaza, maze uko umuntu yaryumva uyu munsi, ubushize yarabyumvishe, ntabwo yumva arambiwe ahubwo yumva ari bishya. Ijambo ryawe rero ririmo ubuzima kandi rihesha ubuzima uryizeye wese. Dutunganye muri byose, umuntu wese wumva ijambo ryawe rimubere iry'umumaro, rimubere inkomezi. Mu izina rya Yesu Kristo uzatugeze mu bwami bwawe. Amen. Hanyuma ijambo tugiye gusoma ni muri Luka ibice 4 umurongo wa 40, yavuze ngo nuko izuba rigiye kurenga, abafite abarwayi bose barwaye indwara zitari zimwe barabamuzanira, abarambikaho ibiganza umwe umwe arabakiza. Haleluya! Kristo aracyakiza indwara. Aravuga nti Uwiteka aracyakiza n'umwizera, nta kabuze, nta kuntu atagukiza. Afite ubwo bushobozi n'ubutware bwose bwo kubikora. Aravuga ati Uwiteka yitegereza uburwayi, ushobora kuba umaranye uburwayi igihe kirekire, ariko Uwiteka uyu mwanya ucyumvira ijambo, niyitegereze uburwayi bwawe, zamure kwizera kwawe. Hanyuma uburwayi bwawe Kristo nakurambikeho ibiganza, Kristo akurambikeho ibiganza. Umwanya aho uri wizere yuko Kristo agukiza, yuko agukijije, kuko ari Imana, kuko ari Imana, kuko Uwiteka ari Imana ishobora byose, ishobora gukiza, ishobora gutabara. Rero Imana iragukijije, ishimwe yuko ubwo uyizeye ko yagukiza, ukaba wizeye yuko uko yakijije ababanje mu bihe bitambutse, nk'uko yagendaga arambikaho ibiganza umwe umwe maze barangiza bagakira, nawe niwizera kuko ababizeye maze bagakizwa, nawe kubwo kubasengera, nawe mu izina rya Yesu Kristo, Kristo akurambitseho ibiganza mu buryo bwo kwizera, nawe wizere ko Yesu Kristo agukijije maze ukomere, ugire umunsi mwiza muhire, kandi Imana iyobore intambwe z'ibirenge byawe, uri mu nzira ugenda, uri mu kazi ukora, urimo ukora imirimo itandukanye, uri kwiga, uri hirya no hino, reka Uwiteka Imana akuganze kandi agenda nawe byose akuyoboye muri byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen.